yitwa Miss Nshuti Muheto Divine, ni Miss Rwanda 2022. Yitwa Miss Nshuti Muheto Divine, ni umukobwa abantu bakunze cyane guhera ku itariki ngira ngo naringiye kuvuga ngo agitorwa, ahubwo na mbere yaho ni umukobwa navuga ko wagize igikundiro bitewe n'ukuntu abantu bavugaga uburyo ari mwiza. Ariko kandi abantu bavugaga ko ari mwiza batarareba ibikorwa bijye bitandukanye agenda akora umunsi ku munsi. Hanyuma nyuma yuko atowe ku itariki ya 19 n'umukobwa amarangamutima y'abantu noneho yarazamutse kuri we, hanyuma aza kugira igikundiro cyinshi cyane bitewe n'ubwenge nyuma yagiye agaragaza cyangwa se ibintu byinshi cyane yagiye akora. Ndaza kuza kubona kubwira ngo ese kuri ubu ngubu bimeze gute, ese mu by'ukuri Nshuti Muheto Divine ni ikihe gikorwa noneho akoze, ni ibihe bintu noneho avuze bizamuye amarangamutima y'abantu benshi bagiye batandukanye, ngira ngo ni ibintu bifite isano na CHOGM. Ngira ngo untege amatwi hanyuma nkubwire ngo ese kuri ubu ngubu ko mwabonaga postinga wenda muri ibi bihe bimeze gute, se mu by'ukuri what's up, what's going on? Benshi bakavuga bati wenda wasanga yarambuye ikamba, bati kuba Prince Kid yarafunze hanyuma yarashinzwe icyitwa Rwanda Inspiration Backup yo gukurikirana ibikorwa bya Miss Rwanda, ngira ngo murabyibuka cyane. Hanyuma n'amakuru yagiye atangazwa uburyo Rwanda Inspiration Backup yahagaritswe, hanyuma benshi batangira kuba bagira impungenge bati se ya mishinga, bati bya bihembo Nyampinga w'u Rwanda yemerewe abakobwa bitabiriye irushanwa rya Nyampinga w'u Rwanda bagiye bemererwa kuri ubu ngubu noneho biri mu maboko yande. Hanyuma ngira ngo murabyibuka nyuma y'uko Rwanda Inspiration Backup ihagaritswe, cyitwa Miss Rwanda cyahawe Minisiteri y'urubyiruko ndetse n'umuco, ngira ngo kuri ubu ngubu niyo izajya ikurikirana ibikorwa bya Miss Rwanda. Hanyuma ngira ngo ibyo byose abantu bibajije, ngira ngo muziko bavuze ko nyuma y'uko Rwanda Inspiration Backup yamburwa ububasha bwo kuba yategura Miss Rwanda, Minisiteri y'urubyiruko ndetse n'umuco, ngira ngo nibo bavuze ko bagiye kuba baganiriza abaterankunga kugira ngo umukobwa wese wagize gutya akaza kuba yahabwa ibihembo yatsinda muri Miss Rwanda atazabura igihembo kiwe yemerewe. Ngira ngo ni ibintu mwibuka cyane, nagiye mbikugezaho gatanu kuri gatanu kuva ku itariki ya 25 z'ukwezi kwa kane muri uyu mwaka 2022, kuva icyo gihe Prince Kid agitabwa muri yombi, nakugejeho na ku updatinze buri kimwe ku buryo uzi ngo bimeze gute. Hanyuma Miss Nshuti Muheto Divine icyo gihe akimara gutorwa, ngira ngo ni ibintu mwibuka cyane guhera ku itariki ya 19, ngira ngo ni ijoro ryashyiraga ku ya 20 z'ukwezi kwa gatatu. Hanyuma icyo gihe muri iryo joro nibwo Nshuti Muheto Divine yatowe nka Miss Rwanda 2022. Nyuma yaho hadaciye n'ibyumweru cyangwa se n'ukwezi, bamubonye mu bikorwa yasuye ikigo yizeho, hanyuma atangirizaho umushinga wiwe witwa Igiceri Program. Ngira ngo yasuye icyo kigo hanyuma abonane n'abayobozi baza kumushimira, asura intara atuyemo, ngira ngo ni intara y'Iburengerazuba, ngira ngo naho yaganiriye na guverineri w'intara y'Iburengerazuba, hanyuma bagirana n'ubundi bufatanye bagirana n'ubundi bamwizeza uburyo bazamufasha mu gushyira mu bikorwa umushinga we. Hanyuma yagiye asura ibigo bigiye bitandukanye, hanyuma ngira ngo murabyibuka wenda ngira ngo nihute cyane, hanyuma nkubwire ngo bimeze gute, ngira ngo n'ubundi ku itariki ya 16 ngira ngo murabyibuka ko hizihizwaga umunsi w'umwana w'umunyafurika, ngira ngo icyo gihe Miss Rwanda Nshuti Muheto Divine yari kumwe na Uwimana Jeannette Miss Innovation, hanyuma baza gusura abana ababana n'ubumuga. Icyo gihe yanditse kuri Instagram yiwe
ngira ngo nihute cyane nkubwire ngo ese kuri ubu ngubu bimeze gute, ariko utagira ngo ndimo ndagutinza no kugira ngo nkubwire ibikorwa bya Miss Rwanda se kuri ubu ngubu bigize iyihe impact mu byukuri, ni iki kintu kibaye kuri Miss Rwanda. Icyo gihe yarandise ati today I'm honored and grateful for the opportunity I had to celebrate the International Day of the African Child together with children with disabilities. The theme for the Day of the African Child is eliminating harmful practice affecting children's progress on policy practice since 2013. Ngira ngo icyo gihe yanditse uburyo yishimiye cyane uwo munsi w'umwana w'umunyafurika aho yifatanije n'abana babana n'ubumuga, hanyuma aza kuza gutangaza uburyo yishimye cyane kuri uyu munsi kuba yizihije uyu munsi w'umwana w'umunyafurika. Ni ibitekerezo byinshi cyane byaje n'ubundi bigaruka ku bikorwa Miss Muheto Divine agenda akora gatanu kuri gatanu, ukabona ko abantu bagiye bamwishimira ku rwego rwo hejuru, hanyuma ni ibikorwa ubona ko bigikomeje. Ngira ngo muri uko kwibazwa ko abantu benshi bagiye batandukanye ese ibikorwa bya Miss Rwanda biri gukomeza, dore ko byakomwe wenda mu nkokora nuko Prince Kid yatawe muri yombi, nyuma y'uko abantu benshi bavuze bati wasanga wenda ibikorwa bya Miss Rwanda byarahagaze, ubona ko nshuti Muheto Divine agikomeje ibikorwa bye bya buri munsi. Kuri ubu ngubu rero amakuru ahari kuri Miss Nshuti Muheto Divine navuga ko yatangaje amagambo akomeye cyane nyuma yuko agaragaje ibyishimo bikomeye cyane kubera uruhare yagize mu migendekere myiza ya CHOGM. Ngira ngo hari amafoto agiye atandukanye yagiye yifotoza ari kumwe na madamu wa nyakubahwa Perezida wa Repubulika Paul Kagame, Jeannette Kagame. Ngira ngo ni ibintu ubona ko biri kugenda bigarukaho ahantu henshi hagiye hatandukanye, aho benshi bagiye bagaruka n'ubundi ku bikorwa bitandukanye uyu mu Miss Nshuti Muheto Divine yagiye agaragaza kuva agitorwa nka nyampinga w'u Rwanda 2022. Ngira ngo Nshuti Muheto Divine muri CHOGM, ngira ngo Miss yari mu bakora protocole aho abadamu bakuru bihugu bitabiriye CHOGM babaga bagiye, avuga ko yashimishijwe bikomeye ni Miss yamaranye nabo kuko byamusigiye amasomo akomeye cyane. Mu magambo ye yaragize ati nk'umwana w'umukobwa hari byinshi nigiyemo, ati n'abantu bakomeye buri wese yakwifuza no kubona amaso kunyandi, ati cyakora ni amashimwe kuri njye kuba nibona naragize amahirwe yo kubonera benshi icyarimwe. Miss Muheto Divine ahamya ko nk'umwana w'umukobwa kugira aya mahirwe ari kimwe mu bimutera imbaraga zo gukora cyane ngo azabashe kugera ku nzozi ze. Ati iyo wagize amahirwe yo guhura n'abantu nka bariya bigufungura amaso, ukabona ko nawe ukwiye gukora cyane kugira ngo inzozi zawe zizabe impamo. Miss Nshuti Muheto Divine avuga ko CHOGM yamusigiye isura y'uko Abanyarwanda bamaze gusobanukirwa ko nabo ari bo bonyine bo guharanira kubaka igihugu cyabo, cyane ko gifite imiyoborere myiza. Yagize ati CHOGM yatweretse ko dufite imiyoborere myiza itekereza ku rubyiruko, ati rero dukwiye kumva ko ari iby'agaciro tukabikoresha neza tukabyaza umusaruro amahirwe tubona ndetse tukanahangana n'abashaka kudusubiza inyuma. Uretse abadamu b'abakuru bihugu bitabiriye CHOGM, Miss Muheto Divine avuga ko muri iyi nama yahagiriye amahirwe yo kubona urundi rubyiruko rwo mu bihugu bitandukanye rwiteje imbere, akavuga ko ari ibintu byagiye bimwongera imbaraga mu gihe agifite ikamba rya nyampinga w'u Rwanda, akaba azakomeza nawe guhora yiteza imbere ndetse n'igihe atazaba acyambaye
ikamba rya nyampinga w'u Rwanda ngira ngo igihe manda ye izaba irangiye. Ni amagambo ari kugenda agarukwaho n'abantu benshi bagiye batandukanye bitewe n'ubundi ukuntu uyu mukobwa yagiye yespira urubyiruko, akavuga ko yahuye n'ubundi n'urundi rubyiruko rwagiye rwiteza imbere, akagenda ashimira n'ubundi nyakwa perezida wa Repubulika uruhare runini yagize kugira ngo iyi nama ihuza abakuru b'ihugu na za guverinoma b'ibihugu bivuga ururimi rw'icyongereza izwi nka CHOGM igende neza. Ngira ngo ni ibintu ubona ko biri gukomeza kuzamura amarangamutima y'abantu n'ubundi bitewe n'ibikorwa uyu mukobwa yakoze muri iyi nama, aho yari ashinzwe protokole, aho abadamu bakuru b'ihugu bitabiriye CHOGM babaga bagiye. Ubona ko rero ari ibintu n'ubundi biri gukomeza kugarukaho, n'ubundi benshi bavuga bati n'ubundi Miss Muheto Muheto Divine azi ubwenge cyane, ubona ko n'abantu benshi bari gukomeza kumushimira bati nawe wakoze akazi keza cyane muri iyi nama yabereye I Kigali. Hanyuma ndabakunda cyane ni ayo makuru ari kugenda avuga kuri Miss Muheto Muheto Divine, ngira ngo wabyumvise urumva ko ari umukobwa ufite mentalite nziza cyane, ufite mentalite ikomeye cyane, aho abantu bari kugenda bagira amarangamutima bitewe n'ukuntu uyu mukobwa yagiye agaragaza ubwenge ndetse n'ubuhanga bukomeye cyane. Ndabakunda cyane, nitwa Shadu, iyi ni Shadu 250 TV, ukomeze udukurikire.